Ikaze ku rubuga D-Rock Mission dukomeje kurebera hamwe ibyigisho bya Bibiliya mu nsanganyamatsiko umukiza w'isi. Turi mu gice cya mbere aho tuzarebera hamwe amakuru meza ahebuje dusanga mu butumwa bwiza. Ubushize twarebeye hamwe icyigisho cya mbere. Uyu munsi turaza kurebera hamwe icyigisho cya kabiri, urukundo rw'Imana. Reka mbararikire kugira ngo twifatanyirize hamwe mu isengesho. Data wa twese uri mu ijuru, Mana ikomeye, Mana y'icyubahiro, ni wowe rukundo, ni wowe ubasha kudusobanurira iby'urukundo. Turagusabye kugira ngo ubane natwe muri iki cyigisho, dusobanukirwe n'urukundo ruhebuje wadukunze. Ibyo tugusabye tubyize mu izina rya Yesu, amen. Abantu benshi bagorwa no gusobanukirwa uburyo Imana yabakiza kandi ari abanyabyaha, bigatuma abantu benshi bajya kure y'Imana bafite ubwoba bwinshi. Ubu ni bumwe mu buryo Satani, umwanzi w'ubugingo, arwanya amakuru meza y'ubutumwa bwiza mu bantu. Niyo mpamvu ari ingenzi ko abantu bose basobanukirwa ko impamvu Imana yacunguye inyokomuntu muri Yesu Kristo ari urukundo rwayo rutagira ikigombero yadukunze. Ntabwo ari ubutungane bwacu, aka ni agakiza k'ubuntu. Intumwa Pawulo wahoze arenganya itorero ry'Abakristo yavuze ijambo rikomeye ubwo yandikiraga Timoteyo. Mu rwandiko rwa mbere yamwandikiye mu gice cya mbere umurongo wa 15 avuga amagambo meza agira ati, iri ni ijambo ryo kwizerwa rikwiriye kwemerwa rwose, yuko Kristo Yesu yazanywe mu isi no gukiza abanyabyaha, muri bo ni njye w'imbere. Impamvu twebwe abanyabyaha tudakwiriye gutinya kuza imbere y'Imana dushize amanga, ni uko Imana ari urukundo. Muri iki cyigisho turaza gusobanukirwa urukundo rw'Imana, ibanze ry'agakiza kacu. Amaso yacu nafungukira kwakira uku kuri, ubutumwa bwiza burahinduka amakuru meza. Ni bande Imana yakunze ubwo yoherezaga umwana wayo ngo abe umukiza wabo? Nk'uko tubisanga muri Yohana igice cya 3 umurongo wa 16, ubwo Imana yakunze abari mu isi cyane, byatumye itanga umwana wayo w'ikinege, kugira ngo umwizera wese atarimbuka, ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Abari mu isi niyo nyokomuntu yacumuye imbere y'Imana. Niyo mpamvu twacunguwe, atari uko bidukwiriye cyangwa se turi beza, ahubwo ni ukubera Imana ari urukundo. Uku kuri niwo musingi udufasha gusobanukirwa neza ubutumwa bwiza. Ni iyihe mpamvu Pawulo yatumye Imana icungura abanyabyaha muri Yesu Kristo? Ariko Imana kuko ari umutunzi w'imbabazi, yaduhinduranye bazima na Kristo kubw'urukundo rwinshi yadukunze. Ubwo twari dupfuye tuzize ibicumuro byacu, ubuntu nibwo bwabakijije. Abefeso igice cya 2 umurongo wa 4 kugeza ku wa 5. Nubwo Bibiliya ivuga ko turi abanyabyaha ku bwa kamere ndetse n'imirimo, itubwira nanone ko urukundo Imana idukunda rutagira ikigombero. Aya ni amakuru meza. Tugendeye kuri iki cyanditswe, ni iyihe mpamvu Imana yadukijije? Kuko natwe kera twari abapfapfa tutumvira, kandi tuyobagurika turi mu bubata bw'irari ribi n'ibinezeza bitari bimwe, duhora tugira igomwa n'ishyari, turi abo kwanga urunuka, natwe twangana. Nyamara kugira neza kw'Imana umukiza wacu n'urukundo ikunda abantu bibonetse, iradukiza, itabitewe n'imirimo yo gukiranuka twakoze, ahubwo kubw'imbabazi zayo idukirisha kuhagirwa, ariko kubyarwa ubwa kabiri, ikadukirisha no guhindurwa bashya n'Umwuka wera. Ibyanditswe bivuga ko Imana ari urukundo. Uru rukundo niyo kamere y'Imana, kandi nirwo shingiro ry'imbabazi zayo. Mu gihe cya Yesu Kristo ni iki abantu bigishijwe? Mwumvise ko byavuzwe ngo ukunde mugenzi wawe, wanga umwanzi wawe. Matayo igice cya 5 umurongo wa 43. Ijambo mugenzi wawe hano ryerekezaga ku Bayuda bene wabo, naho ijambo umwanzi ryerekezaga ku banyamahanga. Abantu bazi gukunda inshuti zabo, ariko biratugora gukunda abanzi bacu. Bihabanye cyane n'urukundo rw'abantu. Ni gute Yesu yasobanuye urukundo rwa Gikristo? Ariko njyeweho ndababwira nti, mukunda abanzi banyu, musabire ababarenganya. Matayo igice cya 5 umurongo wa 44. Ubu nibwo bwoko bw'urukundo rwerekana ubukristo bw'ukuri mu isi. Uru rukundo rugaragaza urukundo Imana ifitiye abanyabyaha. Ni igihamya gikomeye cy'imbaraga z'ubutumwa bwiza, kandi urukundo nirwo ruhamya
ko turi abakristo. Mbese ni izihe mbibi z'urukundo rw'Imana? Nibwo muzaba abana ba so mu ijuru, kuko ategeka izuba rye kurasira ababi n'abeza, kandi abakiranuka n'abakiranirwa abavubira imvura. Matayo 5:5, umurongo wa 45. Urukundo rw'Imana ntirugira imbibi. Ni ikinyuranyo cy'urukundo rwa muntu, kuko Imana ikunda kandi ikita no ku bantu bayanga. Urukundo rw'Imana ntirugira ikigombero, ntabwo rushingira ku byiza byacu. Ni ibihe bintu twari tugifite igihe Imana yaducunguraga muri Yesu Kristo? Tukiri abanyantege nke, mu gihe gikwiriye Kristo yapfiriye abanyabyaha. Birakomeye kugira ngo umuntu apfire umukiranutsi nkanswe umunyabyaha. Icyakora ahari byashoboka ko umuntu yatinyuka gupfira umunyangeso nziza, ariko Imana yerekanye urukundo rwayo dukunda ubwo Kristo yadupfiriye tukiri abanyabyaha. Nkanswe noneho ubwo tumaze gutsindishirizwa n'amaraso ye, ntituzarushaho gukizwa umujinya w'Imana nawe? Ubwo twunzwe n'Imana kubw'urupfu rw'umwana wayo wadupfiriye tukiri abanzi bayo, none ubwo tumaze kungwa nayo, ntituzarushaho gukizwa kubw'ubugingo bwe? Abaroma 5:5, umurongo wa 6 kugeza ku wa 10. Ijambo ry'Imana ritubwiye ko igihe tutari dufite ubushobozi bwo kwikiza, tutubaha Imana, tukiri abanyabyaha, ndetse turi abanzi b'Imana, twunzwe nayo binyuze mu rupfu rw'umwana wayo. Urwo rukundo rurenze cyane intekerezo zacu, ariko ni ukuri kubera ko ari Imana ibivuze, kandi yabigaragarije ku musaraba wa Kristo. Ni inshuro zingahe ijambo urukundo rigaragara mu mirongo ikurikira? Nuko bamaze kurya abaza Simoni Petero ati, Simoni mwene Yona, urusha kunkunda? Aramusubiza ati, ye mwami, uzi ko ngukunda. Aramubwira ati, ragira abana b'intama banjye. Yongera kumubaza ubwa kabiri ati, Simoni mwene Yona, urankunda? Aramusubiza ati, ye mwami, uzi ko ngukunda. Aramubwira ati, ragira intama zanjye. Amubaza ubwa gatatu ati, Simoni mwene Yona, urankunda? Petero ababazwa nuko amubajije ubwa gatatu ati, urankunda? Nuko aramusubiza ati, mwami, umenya byose, uzi kandi ko ngukunda. Yesu aramubwira ati, ragira intama zanjye. Yohana 21, umurongo wa 15 kugeza ku murongo wa 17. Bibiliya zacu z'ikinyarwanda zananiwe gutandukanya ubusobanuro nyabwo bw'iki kiganiro. Ururimi rw'ikinyarwanda rufite ijambo rimwe rikoreshwa igihe havuga urukundo, ariko mu rurimi rw'ikigiriki rwakoreshejwe mu isezerano rishya, Bibiliya yagaragaje itandukaniro hagati y'urukundo rw'Imana n'urukundo rw'abantu ikoresheje amagambo atandukanye. Ijambo Yesu yakoresheje ryari agapao, risobanura urukundo rw'Imana rudatsindwa. Petero yamusubije akoresheje ijambo phileo, risobanura urukundo rw'abantu rutiringirwa, ari narwo rwatumye yihakana Yesu inshuro 3. Dukurikije umuhanuzi Yeremiya, ni iki kitwegereza Imana? Uwiteka yambonekeye kera ati, ni ukuri nagukunze urukundo ruhoraho, nicyo cyatumye ngukuruza neza nkakwiyegereza. Yeremiya 31, umurongo wa 3. Abantu benshi bahunga Imana kubwo gutekereza ko yiteguye igihe cyose kubahana, ariko ukuri nuko Imana yadukunze urukundo rutagira ikigombero, iduha umwana wayo w'ikinege kugira ngo tutarimbuka. Iki nicyo kitwegereza Imana. Ni irihe jambo ryuje urukundo Imana yakoresheje ku bantu bayo? Nimurebe urukundo ruhebuje Data wa twese yadukunze, rwatumye twitwa abana b'Imana, kandi niko turi. Nicyo gituma ab'isi batatumenya, kuko batayimenye. Bakundwa, ubu turi abana b'Imana, ariko uko tuzamera ntikurerekanwa. Icyakora icyo tuzi nuko Yesu niyerekanwa tuzasa nawe, kuko tuzamureba uko ari. Urwa mbere rwa Yohana 3, umurongo wa 1 n'uwa 2. Ntabwo Imana yakunze abantu gusa, ahubwo mu mwana wayo abizera bahindurwa abahungu n'abakobwa b'Imana, ndetse n'abazaraganwa na Kristo. Ni iki abantu bakwiriye kwishingikirizaho mu gakiza kabo? Tubisanga mu rwa mbere rwa Yohana 4, umurongo wa 16.
natwe twamenye kandi twizeye urukundo Imana idukunda. Imana ni urukundo, kandi uguma mu rukundo aguma mu Mana, Imana ikaguma muri we. Iyo dusobanukiwe kandi tukizera ko urukundo Imana idukunda rutagira iherezo, dushobora kuyishingikirizaho mu gakiza kacu, kandi urukundo idukunda ntirujya rutsindwa. Ese ni iki kumenya urukundo rw'Imana ruhebuje ryirukana? Ibyo nibyo bimaze gutunganya rwose urukundo muri twe, kugira ngo tuzatinyuke ku munsi w'amateka, kuko uko ariko turi muri iyi si. Mu rukundo ntiharimo ubwoba, ahubwo urukundo rutunganijwe rwose rumara ubwoba, kuko ubwoba buzana igihano, kandi ufite ubwoba ntiyari yashyira urukundo rutunganijwe rwose. Urwa mbere rwa Yohana mu gice cya 4 umurongo wa 17 kugeza ku wa 18. Gutinya urubanza ni ingaruka z'ubunyacyaha bwacu, kubera ko twese twacumuye, twese twagezweho n'ingaruka yo gutinya urupfu nk'ibihembo by'ibyaha. Nidusobanukirwa urukundo rw'Imana rukiza, ubwoba buzashira. Ni ibihe bintu 10 Pawulo yagaragaje bidashobora kudutandukanya n'urukundo rw'Imana? Kuko menye neza yuko naho rwaba urupfu cyangwa ubugingo, cyangwa abamarayika cyangwa abategeka, cyangwa ibiriho cyangwa ibizaza, cyangwa abafite ubushobozi cyangwa uburebure bw'igihagararo, cyangwa uburebure bw'ikijyepfo, cyangwa ikindi cyaremwe cyose, bitazabasha kudutandukanya n'urukundo rw'Imana ruri muri Kristo Yesu umwami wacu. Abaroma igice cya 8 umurongo wa 38 kugeza kwa 39. Nk'abakristu dushobora guhura n'ibitugora byinshi muri ubu buzima, ariko ibyishimo, amahoro n'ibyiringiro byacu biva mu kumenya ko nta cyadutandukanya n'urukundo rw'Imana. Nta gihe Imana izigera ireka kudukunda, kubera ko urukundo rwayo rutagira ikigombero kandi ruhoraho. Uru rukundo rwigaragarije muri Kristo wadupfiriye, niwe byiringiro byacu bihoraho. Ni gute urukundo rw'Imana rwahinduwe bigatuma n'ubutumwa bwiza buhindurwa? Kugira ngo tubashe kwishimira ubutumwa bwiza, ni ingenzi ko dusobanukirwa n'uburyo Satani yagerageje guhindura urukundo rw'Imana kugira ngo abone uko ahindura ubutumwa bwiza. Reka turebere hamwe incamake y'ibyabayeho mu mateka. Ururimi rw'Ikigiriki rwakoreshejwe igihe handikwaga Isezerano Rishya rufite amagambo 4 asobanura urukundo. Irya mbere ni eros, irya kabiri ni storge, irya gatatu phileo, irya kane agape. Aya magambo uko arani, buri jambo rifite ubusobanuro bwihariye. Ijambo eros ryakoreshejwe na Bibiliya mu gusobanura urukundo hagati y'umugabo n'umugore cyangwa se abashakanye. Amateka tubwira ko uwitwa Plato yasobanuye ko eros ari urukundo ruhambaye, ndetse yagerageje kuvuga ko eros ari urukundo umuntu akunda Imana. Iri ni ryo shingiro ry'imyemerere ipfuye. Abanditsi ba Bibiliya mu Isezerano Rishya ntibigeze bakoresha ijambo eros. Ibi ntibyigeze bishimisha abayobozi b'itorero bayoboye itorero ry'Abakristo nyuma y'intumwa. Bamwe muri aba bayobozi b'itorero bari bafite inkomoko mu Bugiriki, bashatse gusimbuza ijambo agape bakarisimbuza ijambo eros. Mwibuke ko ijambo agape ryakoreshejwe inshuro zigera kuri 87 mu Isezerano Rishya, rikaba risobanura urukundo rw'Imana rwisiga ubusa kandi rutagira ikigombero. Aha niho intambara ikomeye yahereye mu mateka y'itorero ry'Abakristo. Amadini menshi ashingiye kuri eros, ndetse namwe mu madini atari ay'Abakristo asaba ko umuntu agomba kwikirisha imirimo ye myiza. Aka ni agakiza k'imirimo cyangwa se kwikirisha amategeko. Nyamara ubutumwa bwiza butubwira ko Imana yohereje umwana wayo mu isi gukiza inyoko muntu igihe twari tukiri abanyantege nke, tukiri abanyabyaha, ndetse tukiri abanzi b'Imana, nk'uko tubisanga mu Baroma igice cya 5 umurongo wa 6 kugeza ku wa 10. Augustine, umwe mu bakuru b'idini bo mu kinyejana cya 4, yahuje ubu bwoko bubiri butandukanye bw'urukundo, maze yadukana ijambo ryitwa caritas. Umusaruro wabaye guhindura ubutumwa bwiza,
aho bavugaga ko umuntu igice kimwe akizwa n'ubuntu bw'Imana bushingiye kuri agape, urukundo rw'Imana, ikindi gice kikaba imirimo y'umuntu ishingiye kuri eros, urukundo rw'abantu. Izi nizo nyigisho z'ibinyoma zigeze kugeragezwa kwigishwa n'abigisha b'ibinyoma mu Bagalatiya, nk'uko tubisanga mu rwandiko Pawulo yandikiye Abagalatiya mu gice cya 3 umurongo wa 1 kugeza ku wa 3. Yemwe Bagalatiya b'abapfapfa, ninde wabaroze? Mweretswe Yesu nk'ubambwe ku musaraba mu maso yanyu. Ibi byonyine ibyo nshaka ko mumbwira. Mbese imirimo itegetswe n'amategeko niyo yabahesheje umwuka, cyangwa se nuko mwumvise mukizera? Muri abapfapfa mutyo, mwatangiye iby'umwuka, none muherukije iby'umubiri. Ubu butumwa bwahinduwe nibwo bwagejeje ubukristo mu bihe amateka yise ibihe by'umwijima. Binyuze mu guhindura ubusobanuro nyabwo bw'urukundo rw'Imana, Satani yashoboye guhindura ubutumwa bwiza mu mwanya wo kwitwa ubutumwa bwiza buba inama nziza. Nzakora uko nshoboye kose, Imana nayo izamfasha. Nguku uko imbaraga z'ubutumwa bwiza zariganijwe. Gutsindishirizwa cyangwa se gukiranuka ntabwo byari bigiheshwa no kwizera gusa, ahubwo byaheshwaga igice kimwe n'imirimo y'umuntu, ikindi gice n'ubuntu bw'Imana. Ni irihe tandukaniro riri hagati y'urukundo rw'abantu n'urukundo rw'Imana? Urukundo rw'abantu rugira ikigombero, rushingira ku buranga cyangwa ubwiza, kandi rukoreshwa n'amarangamutima. Urukundo rw'abantu rurangwa no guhinduka, rurahinduka kandi ntirwizerwa, ruteganya ubutane hagati y'abakundana, rurikubira, rwihugiraho, kandi igihe cyose rwifuza kuzamuka, haba mu mibanire, politiki, ubumenyi, ubukungu n'imyemerere. Urukundo rw'Imana ntirugira ikigombero, ni ubushake bwayo, nta cyatumye rubaho, ntirushingira ku butungane bwacu, nk'uko mu Baroma igice cya 5 umurongo wa 6 kugeza ku wa 10 habihamya. Urukundo rw'Imana ntiruhinduka, ruhoraho, ntiruhinduka, nk'uko Yohana igice cya 13 umurongo wa 1 habihamya. Urukundo rw'Imana rwisiga ubusa, ntirwihugiraho, kandi rwemera guca bugufi, rugaharanira inyungu z'abandi. Intambara hagati y'urukundo rw'abantu n'urukundo rw'Imana mu mateka yabyaye urukundo rwahawe izina ry'ikigiriki Caritas, charity mu rurimi rw'Icyongereza. Ugenekereje mu Kinyarwanda risobanura urukundo ku Mana n'abantu. Uku kuvanga ukuri n'ikinyoma byatumye habaho inyigisho z'ubutumwa bwiza zigera kuri 3 zifite inkomoko ku bwoko butatu bw'urukundo twarebeye hamwe. Urukundo rw'abantu rwabyaye ubutumwa bwigisha ko umuntu atsindishirizwa n'imirimo gusa. Ahangaha bivuze ko umuntu ari we ushaka Imana. Ubu butumwa bugereranwa n'ubupagani. Urukundo rw'Imana n'abantu ari rwo Caritas rwabyaye ubutumwa bwiza buvuga ko umuntu atsindishirizwa n'ubuntu, kongeraho imirimo. Ahangaha bishatse kuvuga ko umuntu agomba gushaka Imana n'Imana nayo ikamushaka. Ubu ni ubutumwa bwiza bwahinduwe. Urukundo rw'Imana ari rwo agape rwigisha ko umuntu atsindishirizwa n'ubuntu gusa, bivuze ko Imana ariyo ishaka umuntu. Ubu ni ubutumwa bwiza bw'ukuri. Abakristu benshi barayobye kubwo kugendera mu kinyoma cy'ubutumwa bwiza bwahinduwe, butari ubutumwa bwiza bw'ukuri. Ibi ni nk'ibyabaye mu itorero ry'Abagalatiya, nk'uko tubisanga mu rwandiko Pawulo yandikiye Abagalatiya mu gice cya 1 umurongo wa 6 kugeza ku murongo wa 7. Ndatangazwa nuko mwimuye vuba mutyo, mukareka uwabahamagariye guhabwa ubuntu bwa Kristo, mukajya ku bundi butumwa, nyamara si ubundi, ahubwo ni ikindi. Hariho abantu babahagarika imitima, bagashaka kugoreka ubutumwa bwiza bwa Kristo. Imirimo myiza cyangwa gukurikiza amategeko bikozwe kubwo gushaka kubona agakiza bihinyura ibyanditswe byera byigisha ko umuntu adatsindishirizwa n'imirimo itegetswe n'amategeko. Ubutumwa bwiza bw'ukuri bwigisha ko twakijwe n'ubuntu gusa, kandi ubu buntu buheshwa no kwizera gusa. Imirimo myiza iyobowe n'urukundo Imana idukunda ni imbuto za mwuka. Igihe duhesha Imana icyubahiro,
iyi mirimo ntacyo yongera ku gakiza kacu, ahubwo ihamya agakiza twamaze kubona muri Yesu Kristo, nk'uko tubisanga mu Befeso igice cya 2 umurongo wa 10. Ese twizera ko urukundo Imana idukunda rutagira ikigombero, kandi akaba ariyo mpamvu yadukijije muri Yesu Kristo, nubwo turi abanyabyaha bananiwe kwitondera amategeko yayo? Imana ibaha umugisha.